Imyaka 2026 u Rwanda rwibohoye bamwe mu bahatuye babura amagambo babivugamo umuhanda bagendaga kigeri bakagera nk'imisi ine itanu ariko uruno kunyaruka baragenda bakagaruka ayo ni amajyambere twageze muri leta mukareba uyu mudugudu wakarushariza ahantu kera harabaga urutoki bita abafumba nyinshi ku buryo n'uwazaga kwagura ikibanza bambwiraga ngo harashaye ariko mu byukuri nyuma yaho akarere gaciriye nk'imihanda abantu barahatuye ubu ngubu bahitanaho mu Kiyovu uyu mugi ndabuze byari ibintu by'akajagari hari umwanda ukabije ku buryo umuntu agomba kugenda mu nzira arya cyabo gishe cyabo kigori wabo muneke ajugunye habonye byari ibintu byari bitangaje kubona umuriro ukomoka i Rusizi ariko ukabusanga nta bantu bari bafite umuriro no ku mihanda nta matara arariho sibyo no kuba nta namatara arariho nta nubwo nayibwayo yubatse neza yari yarasenyagurutse Rusizi ubifite byinshi byo kuratira abandi mu bikorwa remezo batigize barota kugira mu myaka ya mbere yo kwibohora isoko rishya rya kijyambere riri rwagati mu mujyi wa Rusizi hoteli zitandukanye zirimo n'izinyenyeri eshanu nka Kivumari na Bay iyi kaba ariyo nshya yuzuye vuba aha ndetse n'izindi isoko mpuzamahanga ry'ubucuruzi bwambukiranye imipaka ndetse n'ikiraro gishya gihuza umujyi wa Rusizi na Bukavu muri Repubulika Demokarasi ya Kongo Kaminuza y'u Rwanda yabegereye mu gihe mbere babaga basiganwa no kujya gushaka ubumenyi i Bukavu hari imihanda mishya yuzuye vuba aha ntiwakaba cyangugu no muri site yahoze ari gitutsi kuri aka karere icyanya cyahariwe inganda imiturire iteye imbere n'ibindi ibi byose nibyo bashingiraho bakagaragaza itandukaniro riri hagati y'ubuyobozi bwiza ndetse n'ububi bwari bwarabasigaje inyuma si no kwibohora gusa ahubwo turanashimira ubuyobozi burangajwe imbere nya kwa Paul Kagame kuko ibyo yakoze n'ubuyobozi cyo maze kudushitsaho abantu rwose kwiterambere ari munange kandi ntitwicaye turacyanakora kugira ngo twiteze imbere kurushaho nta batekerezaga hano muri karushariza umuturage ashobora gutura muri etage iyo rero twavuye mu myumvire y'uko inzu nziza ari yimbaho tujya ku myumvire y'uko inzu nziza ahubwo ari na etage kandi umuntu akayibamo kubera ko hano hari ibintu byinshi cyane bigomba gutuma umuyunganira Kigali cyambere buriya mu Rwanda aho bivuga by'indege ntekereza ni haki dufite ikibuga cy'indege dufite uruganda rwa sima rero baka mu gihugu hose dufite umupaka uduhoza n'ikindi gihugu dukeneraho ubucuruzi bufatika dufite ikiyaga dufite ibyiza nyaburanga bitandukanye niyo mpamvu n'iterambere riri kuzamuka ku buryo bwihuse umujyi wa Rusizi wemejwe kuba umwe muri itandatu yunganira umugwa mukuru Kigali umuyobozi w'akarere ka Rusizi Kayumba Ephraim avuga ko imbere hakiri ibindi byiza abanyarusizi bahishiwe turateganya gutunganya ibyambo hamatatwa ibicuruzwa ya azajya agera agacuruzwa bigapakurwa mu buryo bwiza tugateganya no gutunganya aho amato ashobora kuba yakubakirwa kuko nk'uko bireba hano hakorerwa ibikorwa by'ubwikorezi mu Kivu ni ngombwa rero ko tugomba no gushyiraho ibikorwa remezo by'ibanze bituma abakoreye bizinesi boroherwa no kuyikora birimo gutunganya ibyambo ndetse no gukora imihanda ibigeraho ibyo uyu muyobozi avuga n'ibishyirwa mu bikorwa kizaba ari igitego cyinjiye cyo gushyigikira ubukerarugendo n'ubucuruzi bwambukiranye imipaka byemejwe ko ari byo bibereye uyu mujyi wa Rusizi ku bikorwa remezo by'ibanze imibare igaragaza ko kugeza ubu 72% n'ibice 8% by'abaturage bafite amazi meza mu gihe muri 2010 bari 52% ku by'imihanda aka karere kari guhangana no kubaka ihuza ibice byako binyuranye urugero ni nk'uwapindura bweyeye ibirometero 31 uzanashyirwamo kaburimbo ibintu bizava ari amateka yiyanditse kubona kaburimbo ibweyeye hari harasigaye inyuma kurusha ahandi hose naho umujyi wonyine wa Rusizi umaze kugira ibirometero bisaga 12 birimo kaburimbo utabariyemo umuhanda munini Kamembe Bugarama wari uhari kuva kera ukongeraho ibindi bisaga 5 biri kubakwa hirya no hino muri uyu mujyi mu gihe imbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mujyi wa Rusizi hacagamo gusa uwo muhanda twavuze haruguru Kamembe Bugarama wari ufite agashami kamwe kava mu mujyi kakagera ahitwa mu Bugike no ku kibuga cy'indege k'ibirometero 3 bisaga gato ahandi byari bitaka amashanyarazi ari kuri 48 n'ibice 52% mu karere kose naho igice cy'umujyi kikaba kiri kuri 75 n'ibice 9% n'amashanyarazi kandi yambutse amazi yagera ku nkombo ubu 2020 yatuye ku nkombo abasaga 60% byabo barawufite Theogene twibanire i Rusizi